n'inyeshyamba, kuko ubu MONUSCO irasa nkaho ariyo icunze umujyi. Iyo n'inyeshyamba M23 nyine, kubera ko MONUSCO yafashije abasirikare bakuru, abapolisi, abayobozi muri uyu mujyi kuwuhunga mu bwumvikane bagiranye n'inyeshyamba. Bahungiye he? Bahungiye he? Bakoresheje inzira y'amazi, cya kimwe twibazaga ngo baraca he. M23 mu itangazo yarayisohoye ko yavuze ko ibikorwa byose byo mu mazi bifunze. Birafunze, ariko nyine niyo mpamvu batashakaga undi muntu winjiramo, kuko bagombaga kubona inzira y'abahunga. Inzira y'abahunga rero, icyo inyeshyamba M23 zakoranye, nta n'undi azita inyamujyi ko ziri i Goma. Kagira inkuru. Icyo bakoranye na MONUSCO mu bwumvikane ni uko basabye MONUSCO ko ibafasha, nk'uko bakomeje babivuga, amatangazo bari batanze, baravuze ngo ushaka guhunga arashyira hasi intwaro ahunge, hanyuma ushaka kubayoboka abayoboke. Abasivili bitwaje intwaro bazishyire leta kandi banimenyekanishe, kugira ngo bazishyire M23 kugira ngo banimenyekanishe. Ubwo ni ukugira ngo babajyane wenda mu bigo cyangwa mu kubafasha mu gusubira mu buzima busanzwe. Inyeshyamba zisubiza abasirikare mu buzima busanzwe? Wazalendo, abasivili bakoreshaga intwaro. Yego. Icyo gikorwa rero cyatangiye wenda mu ishusho imwe, ni uko bafashe abasirikare ba leta bakuru, imiryango yabo, abayobozi mu nzego za leta. Ubwo urumva hari ba bayobozi bandi bakoraga aho, ba meya n'abandi bose babaga muri uyu mujyi, bose barabegeranya, babaha ubwato, baranabaherekeza ku mazi, babageza mu gice MONUSCO nayo irakomeza irabatwara, ibageza i Bukavu bakoresha inzira y'amazi. Ayo makuru, Scovia, ayo makuru uri M23 yafashe abo bayobozi bose barimo ubwo na guverineri wari wungirije arimo, umuyobozi wa polisi. Bose. Ikintu cyabaye, ntabwo babafashe. Bavuganye na MONUSCO ko bashakira inzira abasirikare ba leta bashaka guhunga. Bemeranya na MONUSCO ko bagenda mu mato, hanyuma banabasaba igice kimwe ingabo za SADC zigomba kuba ziherereyemo, ariko nazo zikarindwa na MONUSCO. Zifite intwaro cyangwa zitazifite? Intwaro zabo urumva bazishyize hasi, MONUSCO niyo ifite intwaro muri uyu mujyi na M23. Bya bimodoka bya SADC ubu biri kuri MONUSCO? Ni ukuvuga ngo aho ziri hose zirafunze nyine, abasirikare bazo bazikoresha, ubwo ni Abatanzania, aba South Africa, N'Abanyamalawi. N'Abanyamalawi. MONUSCO navuga ngo niyo ibarinze. Basubiye mu kigo cyangwa bagiye ahantu bagize ikigo, barabarinda. Hanyuma icya kabiri, Wazalendo n'abandi muri iri joro rishyira mu gitondo, niko kari akazi gakomeye MONUSCO yagize katayoroheye. Irimo irakira intwaro z'abo ba Wazalendo n'abandi, baberetse aho bazana, bazirunda, barunda, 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 bazisubiza mu by'ukuri, ariko nyine baziha MONUSCO. MONUSCO niyo irimo kwakira imbunda zose ziri muri uyu mujyi zidafitwe na M23. Ubwo no kuri screen ngira ngo abantu barimo barabireba, ndabona uyu muntu ameze nk'umuwazalendo bitewe n'imyambaro yambaye. Gusa nagiye mbona n'amafoto y'abasirikare bambaye impuzankano zemewe za FARDC. Cyane rwose, badepoje, kandi mu bantu batanze imbunda hano harimo n'abasirikare b'Abarundi. Oya. Nabo bari bageze muri uyu mujyi. Babaretse, icyo kintu babaretse uti. Evarisito, murarwana. Baza ikibazo cyawe neza. Ndi kwibaza nti mu basirikare bari bari muri Goma bivuga ko harimo n'abasirikare b'Abarundi. Yego. Abo basirikare nabo bafashe imbunda zaho, inkoho z'intwazangabo, bazishyira MONUSCO? Nta yandi mahitamo bafite, kuko MONUSCO yageze aho itangira gusaba leta n'undi muntu wese urimo kurwana hano, iramubwira iti: "Mu by'ukuri nta buryo bwo kurwana dusigaranye. Icyo mugiye gukora ni iki? Muratanga intwaro," kuko M23 nta musirikare ishaka gufata, ntawe ishaka gufunga, ntawe ishaka kurasa. Mu rero musubize hasi ibintu byose, amahoro aboneke, kugira ngo hatabaho kwica umuturage uwo ari we wese muri uyu mujyi. Ikindi kirimo hano gikomeye, muri abo bantu bari mu mujyi bahunze b'abasirikare, mwibuke ko mu basirikare bari hano harimo ya mitwe yose, ariko hakazamo na FDLR kabombo. FDLR yishyize, abenshi bishyize, ndumva hano hari udusasu duturika. Turaturikira he? Hano, ariko ni nk'imbunda imwe, buriya ni nkuba wigize ashwi. Nyabuneka urebe mu bitugu byawe neza. Oya, mu bitugu ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ikomeze. Bakamubwira bati: "Shyira hasi", akanga, ati: "Jyewe buriya nzapfa ndwana", nuko agapfa, cyangwa se bakaba ari abarimo kugenda baca mu cyuho binjira ku ngo z'abantu bashaka kwiba. Haba hari ibibazo byinshi. Ibyo byose rero ni ibintu birimo kuba hano mu mujyi. Gusa utabura kuvuga ko MONUSCO mu by'ukuri, nubwo mu bihe binyuranye abantu bayigaye ko itakoze ibintu bihambaye, ariko kuri iyi nshuro kuba yemeye kujya muri deal n'inyeshyamba bakumvikana hagamijwe kurinda ko hagira umuturage ugwa hano cyangwa umujyi urimo miliyoni zigera kuri 5 kuri iyi nshuro, ukurikije abahunze hirya no hino, uba isibaniro cyangwa iba zone y'imirwano, mu by'ukuri bakoze igikorwa wavuga ngo nibura Loni irinze ko abantu bapfa muri ubwo buryo, navuga ngo bw'igihiriri, kandi nta mpamvu yo gupfa yari ihari, kuko uwatsinzwe yabibonaga ko yatsinzwe. Ariko kwemera kuva ku izima nicyo cyiza. Cya kabiri ni uko FARDC, umuntu aciye umugani akavuga ngo imvugo si yo ngiro, ntabwo waba ubeshye. Urabona ko umuvugizi ntuza. Ahubwo ukivuga ibyo ngibyo, Kayiko yagiye i Bukavu. Washobora kuba indege imaze no kumugeza i Kinshasa, ko yagiye mu ba mbere. None.